Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku akimuhana kaza imvura ihise. Uyu mugani bawuca bawendeye ku muntu uboneye ikintu mu mpitagihe, nk'uwo basezeranya ko bamwoherereza iyabo, yatirimuka imvura ikagwa bakaza kurimwoherereza ihise kandi bwije, bigatuma arirarana ubusa. Nibwo bagira batakimuhana kaza imvura ihise. Iryo jambo ryatamanzuwe na Yuhi Gahindiro ari Isheri na Butera Hirunda na Gihara ho mu Rukoma ku Gitarama ahagana umwaka w'1800. Gahindiro atuye i Rukoma rwa Gihara yagiraga abantu benshi mu rugo rwe, bituma yiha umugenzo wo kurara aruzenguruka nubwo yari afite abararirizi. Bukeye agiye kuruzenguruka uko bisanzwe, imvura iragwa iramuziga. Imaze guhita abona kurugendagenda, aza guhura n'abana babiwe bavuye kwiba ibishyimbo byo gutonora n'ibihaza byo kugerekaho. Abakubise amaso arabamenya, arababaza ati murava he basha? Banga kumuhisha bati tuvuye kwiba. Arababaza ati mwibira iki ku rugo rwanjye nta kirubuzemo? Baramusubiza bati ubuse watwereka umurima nibura ungana urwara wahinzemo ibi tujya kwiba? Arabihorera baragenda. Bageze mu rugo babura inkwi zo gutekesha ibyo byibano byabo, babirarana ubusa. Mu gitondo Gahindiro avunyisha cyangwa ahamagaza abanyagihara n'abandi bahegereye, abatuma amasuka. Bamaze kuyagezaho abajyana Isheri na Butera, ahahingisha umurima w'ikiyagamure urangiza igikombe kiri hagati ya Sheri na Nyagasozi, awita Rwangambibi. N'ubu icyo gikombe kiracyitwa Rwangambibi. Nuko bawuteramo ibishyimbo n'inzuzi n'isogi. Bimaze kwera ategeka abana bo mu rugo rwe kujya babyitonorera, kugira ngo boye kujya bararikira ibitonore. Abana baduka umutonore bararya bashira irari. Bamaze kurengwa Gahindiro yiganisha aho bateraniye, asanga banezerewe. Arababaza ati mbe harya bya bishyimbo nabafatanye mwibye burya mwarabitetse? Bati ntabwo twabitetse, imvura yaguye ari nyinshi tubura inkwi tubirarana ubusa. Araseka arababwira ati rega abana banjye, burya kimuhana kaza imvura ihise. Ati ese ubu ko imvura igwa hari ubwo mwari mwarara ubusa? Batoya. Ati nimujye mwihingira ibyanyu musorome imvura itaragwa, kandi ninagwa mutonorere mu nzu mutekere igihe ntimuzaburara. Iryo jambo akimuhana ubundi ni izina nanone yari yarise umurima yahingishije i Murinja ho mu Mayaga, Nyirasenge Nyiraminoga ya Gihana cya Rujugira amaze kumwima amasaka n'uburo byo kumara urubanza mu gihe cy'imvura. Aho kubimuha amutumaho ngo dore ubu ni mwitumba, nta bantu nabona bo kungira mu kigega bafite ibyondo ku birenge, sinshaka ko banyanduriza imyaka. Utumunsi imvura yahitutse uzaze aguha amasaka n'uburo wimarira urubanza. Gahindiro amaze kubyumva atyo, asanga gutega ibizava imuhana atari byiza, niko kwihingishiriza umurima we w'ikiyagamure. Urangije Murinja yose awita kimuhana, agenurira ku magambo ya Nyirasenge yo kumurindiriza kuzamara urubanza imvura ihise. Awuteramo imbuto zose yifuzaga, azihawe na Mirenge ya Kigogo ku Ntenyo. Mirenge uwo yari yaraturutse i Murera atura mu Nduga ku Ntenyo, ahagabiwe na Nyiramibambwe Nyiratamba, nyirakuru wa Yuhi Gahindiro nyine.
nguko uko Akimuhana kaza imvura ihise kadutse mu Rwanda. Kuva ubwo rero baba babonye uwamanjiriwe agitegereje iyabo risabano, bati se uramanjirwa ntuzi ko Akimuhana kaza imvura ihise? Akimuhana ni amaronko y'impitagihe.